Mukomere inshuti zanjye mwese aho muri muherereye ku isi ndabaramukije ni mako ndabifuriza amahoro ndabifuriza ubutwari bwo kwigobotora ingoma y'agatsiko ndabifuriza kwirwanaho ndabifuriza gushungura gushishoza no kureba abanyepolitike abari mu mashyaka bibumbiye mu mashyaka ndabifuriza gushishozanya ubushishozi buhanitse kugira ngo tumenye impamvu amashyaka muri iki gihe atagikenewe Ni mako rero nkuko bisanzwe reka mbanze nihamagarira abantu banjye nkuko nabahamagaye ejo aba bantu nta n'umwe gushaka kumvugisha nzakomeza mbahamagare abantu batuye muri Houston Texas uduce twose dutandukanye nkuko nabivuze uru rugamba rurabareba abantu muri Austin uru rugamba rurabareba abantu muri Dallas Fort Worth abantu muri Abilene abantu muri Amarillo uru rugamba rurabareba bari Oklahoma Kansas City Zombie, Missouri na Kansas mwese birabareba abantu muherereye mu bice byinshi cyane bitandukanye no muri Amerika no ku isosi urugamba rurabareba
biratangaje kubona umuntu yicaye akaba nta ruhare na rumwe afite ari abatabarizwa ari ishyaka runaka nubwo amashyaka yo tugomba kumenya gahunda zayo tukayavanaho nta hantu namwe wigeze utanga umusanzu wawe uricaye urarya uraryama nta kindi muri make rero ntabwo nzasiba guhamagarira gutera inkunga abasore banyu muri FLN niba udashaka gufasha abo muri FLN fasha n'urundi rugamba ingamba turiho ni nyinshi cyane ziratandukanye ariko cyo nifuza nuko twakwerekereza mu igori rimwe hari abantu benshi cyane bamaze iminsi bambaza bati ese mako kuvuga andi mashyaka ukavuga ibiki wowe buriya muri guverinoma nta bibazo mufite ndababwiza ukuri ko guverinoma yaje ari igisubizo ariko kandi umenye ko guverinoma yatangiriye mu mashyaka hari amagambo nshobora kuba nti wenda se bararanye Rwantambi bahindukiye ntibasangira mikoro cyo ndabivuga kuko ni ibintu buri wese ashobora kubona twibuke neza ubwo padri na imana yamanukaga agiye kwiyamamaza mu matora yamanukanye na Nadine wo mwishyaka ishema bagiye ari babiri bararanye Rwantambi basangiye ibibi byose leta ya Kigali yabakoreye bari bagiye kwiyamamaza kuva icyo gihe kuva bagaruka padri na imana aravuga ati yewe nsanze iby'amashyaka nta kigenda reka twubake guverinoma yacu itubereye idushyigikiye ihuriyemo abanyarwanda bose amashyaka yose n'abari n'abanye politiki ku giti cyabo kugira ngo dushyire hamwe ibyo bintu mu by'ukuri yarabiharaniye byagezweho ariko ikintu gitangaje kugeza aka kanya n'amashyaka ya politiki uko babiri babasangiye urugendo ariko hagira igihinduka ntibongere no guhura cyangwa bongere kuganira ibi ndabivuga nka mako ko igihe gishize ni kirekire isi n'ijuru ikora ntabwo ndabona na Dine ari kumwe na padri ibyo ni ikibazo gikomeye cyane ingaruka z'amashyaka wenda se niko babyumvikanye mu ishyaka ariko nabwo ntabwo ushobora kubimbwira nka kwa kundi nababwiye kuri PS imbera kure sindabona mwizerwa yicaranye na ntaganda icyo narakimubaje kandi yaradusubije buriya rero hari ibintu tugenda tureba nk'abaturage abanyepolitike bakibaza ko twebwe nta bwenge dufite amashyaka ndababwiza ukuri ko ejo kaziga bari ikiganiro yakoze avuga ko mbabari kuba muvuze ntabwo yigize abintuma ko amashyaka ntabwo ishyaka gushingisha kuri hanze y'igihugu harimo nabwo kuragira abaturage harimo nabwo gufata bugwata abaturage harimo kurangaza kuko abanyamashyaka urebye ikintu baharanira ni ukugira ngo ejo nibihinduka bazabone ngo natwe twara urwanaga kandi bamaze kwishyira ku mugaragaro neza zavuga ko ari umunyepolitiki umuhakanye ariko buri cyo nkundira abaturage ibanga bararifite riri ku mutima ibanga riri ku mutima mu by'ukuri cyo utakibaza nawe yaba ari umuntu nawe udatekereza utareba kure gute abantu bashaka gufatana urugendo bakagenda bakarana Rwantambi bagaruka ntibongere guhurira muri ya guverinoma harimo ikibazo sinabo gusa abandi bagiye bayitangira bakayivamo ariko tugomba tukabanza tukamenya kubera iki ibi ngibi byuzuye mu banyamashyaka kubera iki abanyamashyaka bashaka gufata abaturage nk'aho nta bwenge dufite aho se batuma abaturage badatangana ya nkunga kugira ngo twibohore ibi ndabigereranya nanone n'umugabo bita Evode na twagira mu ngu muziko bahoze mu ishyaka rimwe ariko buryo abantu bagenda ari babiri badasangiye intego yo kubohora igihugu basangiye gusa ko binjira hariya bakora imyanya ya politiki uwo ntabwo ari umurideri dukeneye umurideri Evode ubari hehe twagira mu ngu aracyakakaza aracyakanyakanya aracyagenda urugendo rwe nk'uko yarutangiye mbere ya 1994 uwo niwe muntu ugomba kuba umurideri umuntu udatezuka ku nshingano ze undi muntu nshobora kuvuga ni Mwizerwa na Bernard muherutse kumwumva Bernard yajya baganiriza ibyo ni ibintu bikwereka ko umuntu iyo amaze kubona ko inzira yari arimo ihagaze ahita yigira ku Rwanda agakora ibindi
hari abantu bo muri FD y'inkingi hari abagiye bashwana baba atamuto uyu muntu akavamo kagenda uwo muntu ntabwo ari muri dele uwo muntu ni wa wundi ushaka kwicara hejuru y'abaturage ariyo mpamvu nababwiye ko ingabire victoire ni intware bose bo bizabaza bizamubabaze ni intware urugamba yatangiriye mu mahoro ari burayi akamanuka akicara muri gereza agakomeza n'uyu munsi sindumva ari umwanya ashaka kandi ntugire ngo ntibamupropose kumuha imyanya bari andabaza uko bakora kuba rero adashobora gutezuka kuri iyo ntego umuntu mujye mumwita intware akiriho reka noneho ninjire kubijyanye na Perezida Padiri Nahimana ndabwiza ukuri ko iyo umuntu adafite umurongo agenderaho ibije byose biramutwara cyane cyane iyo umuntu yinjiye muri uru rugamba gahunda ye ari uko afata umwanya w'ubutegetsi ariko muri deri nyawe nukura abaturage mu kaga muri deri nyawe ni wa wundi ufati akababaro k'abanyagihugu akakishyiraho hari damage hari kizito wabizize hari banyamihirwa nabandi benshi cyane bakarasira uriya barafinda uriya Dr. Christophe uriya professeur ni n'umunyamategeko ngira ngo hari cyuma Hassan Dedon bariye nabantu n'umuntu ushaka kukubwira ngo tugende ukaba ngo njyanye n'umugabo reba uyu David bibatwitse bakamugira kuriye reba madame Rwigara iyo ni kategori y'abantu dashobora kuvuga ngo ugiye kubihakana ngo ugiye kugira gute wabyanga wabyemera wakunda ubwoko wabwanga abo bantu ntabwo ushobora kubasimbuza noneho reka turebe kuri Padiri Nahimana ese buriya kugira ngo ave mu gipadiri avuga ati awa ngo nkomeze nirira amaturo ya kiliziya ntunzwe na kiliziya ariko abaturage bababaye ntacyo byamarira uwo mwanya ni ikintu cya mbere yiyatse icyo cyubahiro mu gihe abandi bapadiri bo bari kugambanira abaturage bamarishije abandi bapadiri bagafungisha abapasiteri bakagira gute icyo ni ikintu wabyanga wabyemera mu mateka yarabyanditse kabiri yaravuze ati jyewe ngiye kumanuka ngi hari ahantu niyamamaza yarayobeye ko bashobora kumwica cyangwa bamufunga yamanukanye n'abagenzi be baragenda bagarutse basanga mu gitekerezo cye wenda se niko mbitekereza simbizi na barabyizaho mu ishyaka ishema basanga amashyaka nta kigenda ariko bajyanye abasigaranye nabangahe muri guverinoma ntabo kubera ko niba umuntu yubatse ku ishyaka biragoranye cyane kugira ngo azakure abaturage mu kaga aho basigaranye muzambwire bo mu ishyaka ishema mujya mubona hariya n'abakanyakanyaga bagiye baza bugacya tukabura aho baciye akaba ari ikintu nshima cyane rero kubura ko muri guverinoma harimo abantu batandukanye harimo abantu ku giti cyabo harimo abanyamashyaka ari ikintu ndashobora gusuzugura cyangwa ngo mvuge ngo ngwiki ko kiriya kintu ni ingirakamaro kubera ko ari iby'ishyaka rimwe nk'ejo wenda se tuvuge nka Jean Paul ejo ashobora kuvuga ati bashobora kuvuga ati dutuye Jean Paul abe perezida kubera ko wenda se turi kubona perezida mu nshingano ze hari ibyo ari kwirengagiza Jean Paul ni uwundi muntu icyo akaba ari ikintu kidashobora gutuma abantu bihambira ku ishyaka ahubwo abantu bakajya umujyi umwe ndababwiza ukuri ko amashyaka ibihe turimo usibye kuturangaza gusa nta kindi niba ishyaka ari igitekerezo muri guverinoma hakaba harimo ibitekerezo bitandukanye ibyo ni ibintu bizima ariko niba guverinoma ari ishyaka rimwe ubwo ntawe yabitandukanye na FPR ikindi nuko kuri iki kintu Padiri Nahimana yazanye benshi baragipinga mbona rwose tireka nta guverinoma y'ubuhungiro nuko utamenya ni ryashyari
nibya bintu abantu bubatseho ko uyu ashobora kwigarurira abaturage akaba kamanda babwiza ukuri nta kindi akaba ari impamvu nge nababwiye ko ikintu kiruta byose nkurikije ibisimba turwana nabyo nta muturage w'umunyarwanda utazi politiki nta muturage w'umunyarwanda uyobewe umurideri nyawe ntawe ariko abanyamashyaka bashaka kubyitwaza bakavuga ngo aba n'abaturage reka tubagira uko ugasanga n'umuntu uwo muntu umukurikiranye ugasanga seve ugasanga n'umwicanyi kabombo ariko kubera ko afata abaturage bakunda ko mbabwira utu tugambo reka nze bari abarahubuka bari abarahurura reka nze mbabwira ukuntu nzabacyura bas bikabirarangiye mukamwiruka inyuma mukazategereza igikorwa wapi abanyamashyaka ikintu cya mbere mbanengaho ugeze imbere baramukuru bakamusubiza inyuma abo ni babandi bashaka kuba banijewe uraha nijye ufite ijambo ntaraha ntibyakorwa rwose nibatura tugabane abo mu mashyaka ntabanshyigikiye ry'amashyaka ari mu gihugu impamvu amashyaka ari mu gihugu kandi atemerwa nuko ari amashyaka ahagaze ku bitekerezo bifatika nyabyo buriya ishyaka rya barafinda riruteye amashyaka yose ari hano hanze yose avugira hariya akorera hariya nubwo ingabire vitwari batamwemera ariko ishyaka rye rirazwi kandi batararyemera sinabo bandika amashyaka ishyaka riri ku mutima w'umuturage ishyaka rya mwizerwa rirazwe ibikorwa biraboneka abo bari mu gihugu niho nakwita abanyamashyaka abandi bari hanze ndababwiza ukuri ko ubu nabwo ni ugusuna urugamba ugomba kurwana ukisha mu ikoti ry'uko uwashinze ishyaka rijya he rikora iki rifite ikihe cyicaro ariko abantu bishyize mwakavuga bati twebwe kubera ko iriya guverinoma itatwemera dushyizeho guverinoma yacu icyo ni ikintu gikomeye cyane n'imbaraga zishyizwe hamwe ariko babiri barashwana umwe akaba yagiye yashinze irindi shyaka tuvuge nk'urugero iyo Nadine Kansingye ajya gushinga irindi shyaka Padiri Nayimana nawe agashinga irindi shyaka murumva byari kugenda bite igisubizo rero ni guverinoma nkaba nibaza ahubwo impamvu ni nacyo kibazo njya nibaza twirirwa ku isi n'ijuru turavuga tugira gute ariko uwo muntu munyura bwenge za makumyabiri ariko uriya muntu ko naherutse bamanukana bakajyana ngo bagiye kwiyamamaza bose bari kuba ba perezida ni ikibazo mako yibaza ntawe mbwiye ngo akimbarize ni ikibazo mpora nibaza buri munsi abantu baraza bavuye mu Rwanda baraza bari hanze baraza ariko abo bantu bamanukanye bajya kwiyamamaza sindababona wenda se baje kwikubitiro ntaramenyera isi n'ijuru ariko isi n'ijuru ntabwo natinze kuyijyaho ibiganiro ndabikurikirana niba baraje kenshi ubwo baje rimwe sinababona okay ibyo bikaba ari ibintu buri gihe nibaza nkavuga ngo abanyamashyaka gahunda bafite niyo kubohoza u Rwanda cyangwa gahunda bafite niyo kubona imyanya uburo ntabwo dukeneye abanyamashyaka baza kutubwira ngo twashinze ishyaka ngo dufite umutwe ngo dufite ngo umuryango ngo dufite ngo sinzi ukundi kuntu basigaye babyita biriya bintu birababaje cyane ni ikikwereka ko umuntu afite cya kintu bita inarige aba egoiste gusa njye mu ishyaka rya Jean Paul njye mu ishyaka rya Padre njye mu ishyaka ry'uriya njye mu ishyaka ry'uriya uko mukomeza kubikerereza mubwira ko tutabareba he turi abaturage ama diplome yanyu ntayo tugira byo bitamuza kudukubitisha by'amategeko n'ibiki n'ibiki ntabyo tugira izo za doktora zanyu ntazo tugira ariko mwitonde ku kintu bita umuturage
Jewe ndemera ishyaka rizavuga ngo jewe ngiye hamwe n'abandi iriya leta ntayo dushaka iriya leta ntago yemewe iriya leta reka tugire leta yacu uruvugiro rwacu mwibumbira mu kintu kimwe ariko mugiye munamubganye mu kiryana mutarumvikana muraturangaza muranadukerereza urugero ubu dusabye stati z'amashyaka yanyu twasanga zisa bose muzazinyoherereze abikubitira muzazinyoherereze nzazisomera hano ninsanga amashyaka icumi adahuje stati nzamenya ko makomba beye niba muhuje imigabo n'imigambi niki gituma mudashyira hamwe ko ari ubusambo ko ari uburyarya Niba stati zanyu kandi ntabwo simvuze ko ntasomye izirenze z'amashyaka arenze aya atatu byose birasa photocopy enduka mu mazina y'abanyirayo niba muhuje stati kuki mudahuza umurongo wenda si uwo mwihariko wanyu da mwafashe iyo myihariko yanyu akaba ariyo ibatandukanya ariko muri mu kintu kimwe kurangaza abaturage gusa kudukereza mu rugamba akaba ariyo mpamvu ishyaka nyaryo nemera nshobora kwemera ni umutwe w'ingabo ni umutwe w'ingabo nime fudereriho igaturuka hariya FLN kaza igaturuka hariya aho ndabyumva abasirikare burya ntabwo ari kimwe n'abasivili ndababwiza ukuri umusirikare buryo umusirikare ashaka kuva mu Bushinwa undi akabavuye mu Rwanda bagahura bakanaganira bagahuza ariko mwebwe kubera ko icyanyu mvuga ngo nicare hari abambone mvuga ijambo nge muri misiyo nkora iki ngira ibi ntabwo mushobora guhuza ni nayo mpamvu abantu batangirana urugendo nkabiriya bya Rwigema na Kagame umwe agasiga undi mu nzira nta kwizerana nta Yewe ntabwo mbabeshye hari abagabo nshobora gukurikira umurongo wabo nkava nti aba bagabo bafitemo uburambe umuntu bita Joseph Matata abimaze mu imyaka iby'akarengane umuntu bita Twagiramungu abimaze mu imyaka n'imyaniko akarengane haje n'uya mudamu wa Rwigara erega nawe mu mwongereho uriya mudamu ntabwo bagiye gufasha inkotanye kuri gusa hari haragahaze ice kibabaje gusa nuko bafashije za bihehe babandi ufasha mwaba muri mu nzira bakakwigarama bakakwica ariko nubwo biruko niyagumye kuri iryo jambo ngo yafashije inkotanye N'uyu munsi aracyavuga akarengane kandi wagakoreye muri kiriya gihugu karenza kuri yasinze hari uwo ni umuntu ushobora gutanga urugero kwa bati uyu nguyu ni umutarifana uyu nguyu akarengane kibari rya ryo byose arakamenya kaza mu bururu arakitegereza kaza mu mutuku arakitegereza aka kanya ndabizi neza ko bamwe baravuga ati si bo babona Na muntu rero uri gufasha inkotanye aka kanya nk'abanyamashyaka. FPR ihagaze ku maguru ya atatu. FPR ihagaze ku maguru atatu. Abanyamashyaka badashaka gushyira hamwe nibo bahagarikije FPR. Abaturage badashaka kwibohora ngo birevolute kuri ya leta nabo na FPR ubwayo. Ndababwiza ukuri ko ibi by'amashyaka bihagaze mukajya hamwe. Abaturage twavuze impundu ariko aka kanya amashyaka hari banze umuturage avumira kugahera ayo mashyaka ni yaba ya yandi n'undi agizwe n'aba badogiteri baba tekinisiye babandi bize babandi bononye ibintu bikabituguyeho niyo mpamvu aka kanya nta iyo tuvuga ntabwo dukiramo imiyaga ntabwo tukureba ngurinde ngo wakoze ibiki ngutunza ngahe no turareba urugendo rwawe n'icyerekezo cyawe abantu b'abagabo bazima n'abagore badashobora gushyira hamwe
niba mudashobora gushyiramo imyaka itatu initanu ubwo urumva uburideri bwawe ari ubuhe nzajya mbabwiza ukuri mako ukuri numva ibyo ntekereza nibyo nzajya mbabwira kandi ibyo nashunguye nkabire namwe ni mutekereza nta utazi gusoma no kwandika muri mwebwe amateka mure yafite turayasanye niyo mpamvu mufite ibyago kubera ko igihugu cyacu cyabayemo amarorerwa menshi cyane ku buryo twebwe turibuka tukareba tukamenya umuntu uri kutubeshya ndabizi ko nta soni mugira muraza rwose mukavuga tukabareka iki gihe hari umuntu wari ugikeneye kurwanira ishyaka itumurideri dukeneye nuvana abaturage mu kanwa kiriya mbwa gafata ubuhira gakubita mu maso aya majiga kayamena abaturage bakagira ubumekero aka kanyumvuze FLN mwese murakwena mugaseka ariko muri ikerereza muranihima hari n'igihe muzabyicuza umwanya muri gutakaza abandi barihisha ngo bari mu ishyaka ari abatanga raporo Kigali budget ari ya Kigali mwarangiza ngo muri mu mashyaka murarwanira iki murashya mwaruri iki mu ishyaka muri hanze y'igihugu ibiko ntazahwema kubivuga ngo nindeka amashyaka yanyu amashyaka ari kujya ishyaka ritibumbe muri guverinoma ni ishyaka bwokoje ese mwakwinjiye mu iyo guverinoma mukagira ibyo muhindura mubona bidakusotse ariko mukajya hamwe ndabyibuka neza twagira mungu yigeze gushinga ikintu maze kukibagirwa izina mwakirwanije kigihaguruka narababonye mwirwa mugikwena aka kanya hari impamvu ituma twagira mungu adashobora wenda se gushyira hamwe n'abandi ariko nawe yakagombye kugana guverinoma iki ndakivuza abyumve abe n'umuhanuzi ni hari birimo bitagenda cyangwa se biki avuga ati ibi byakagombye kugenda ndabizi neza ko washyigikira urugamba akaba ari umwemerera umuntu ushobora kwibwira ko ashobora kuvana kariya gatsiko ngongwa amategeko w'amategeko mpuzamahanga kica abaturage se mu mategeko mpuzamahanga gashimuta mu mategeko mpuzamahanga iyo aplika amategeko ukaza ukadusomera gasenyera abantu mu mategeko mpuzamahanga gafunga itangazamakuru amategeko mpuzamahanga arabireba nuko abanyamahanga nibo bagashyizeho niba mudahagurutse rero ngo mukoreshe imbaraga zose izo arizo zose murarushywa n'ubusa ndabwiza ukuri murarushywa n'ubusa hari undi mugabo ugiye buri mugabo w'intwari nari nibagiwe ninde ni benshi cyane ushobora kwibagirwa ariko buriya ndagije imana n'intwari nawe nzo murabo ngo ese ngo kukomeza kuvuga abanyacyangugu ndavuga bo ntabonye kuba mvuga twagira mungu ibyo yakoze biragaragara kandi abati baratubeshye yarabyicujije abamaze kwicuza muri mwebwe ni bangahe kugenda mukanyegera aho ngaho mwarangiza mukajya mumwohereza comment naho imana ibyo yakoze ninde utabibona ndagije imana ibyo yakoze ninde utabibona ingabire vitwa ibyo yakoze ninde utabibona idamange ibyo yavuze ninde utabibona karasira ibyo yavuze ninde utabibona bakizita ibyo yavuze nimureke gutakaza umwanya cyakora nkaba nagaye umuturage ushobora kwemera umuntu uza kumushyunguta mu matwi ngo hari ibyo ari kumwungura ntabyo ye experience y'amashyaka rero maze kwirebera mu ndorerwamo nyinshi cyane abanyamashyaka babiri bagendana umwe abacunze guhitana undi ari babiri muzarebere kwa Rudasingwa na mwene wabo bapfuye iki imyanya namwe murapfa imyanya izo nduro yo kuyango zishyire mureke kudukereza no kuturangaza ngo hari ibyo mutubereyemo ni mwibumbire mu kintu kimwe ngaho se da nimukore ikintu ubwo mudashaka kujya muri guverinoma abasigaye mwibumbire mu kintu kimwe guhuza abantu babiri n'ibizatunanira ariko amashyaka 60 murumva nta soni mufite harimo amabandi
yo nashinze ishyaka nashinze igisirikare harimo abatekamutwe harimo abarangaza firaje biteye agahinda iby'abanyarwanda ariko icyo nemera cyo nuko umuturage ubacanye kuryiso arakanuye arareba arabona ibibera hariya turarwana n'abanyamashyaka tukarwana na ziriya nkotanyi mureke kuturangaza rero ye icyo nashima nuko abantu bajya mu kintu kimwe ikindi ntabwo byari bikwiye ko abantu basangiye babanye bazi ikibazo cy'u Rwanda bose bakubiswe n'inkotanyi bakagombye kujya wenda se bahura umwe ntanavugisha undi ibitekerezo bya mako ndabizi neza ko mu kandi kanya abankubita ntabwo ari buze kubura ariko inkoni zanyu narazimenyereye abatuka nabo ntabuze igitutsi kiracyari muri laboratwari ikintu mbakangura abanyarwanda nimutere abahungu banyu inkunga FRN ibindi tubivemo amashyaka adashaka kujya muri guverinoma cyangwa akora ikintu kimwe rusange bahuriyeho bose bahuje stati nibaziza nibazitwereke murewe ukuntu bakorwa n'isoni kopi imwe amazina ni yatandukanye n'amatariki nkarangiza mukatuba ngo mwashinze ishyaka mwabanje mukiga ku gutegana amatwi mugatukana mwicaranye bikarangira ubundi mugakomeza urugendo ko niba udashobora kwihanganira ko umuntu yagututse icyo ntiyagiye kuri televiziyo aragutuka mwagiye mu nama aragutuka ntiyagushyigikira niko ibitekerezo bimeze ngoma ngo abantu batekereze kimwe ubundi mubishyire hamwe murebe ko insinzi mutayigeraho ariko mujye mu kimeze ukunguko murwanira imyanya mudafiti murabishwa n'ubusa kuvuga muzavuga ariko ntacyo muzageraho nimwishyira hamwe insinzi aba yabonetse murakoze rero ntabwo ndi bujye mbatindira kuko mfite twinshi cyane wari byinshi cyane nk'uwo bantu banyandikira ibitekerezo byabo biheze mu kabati nanjye niyo yayo ejo nzihangana ibitekerezo by'abantu nzabishyira mu basomere ko abanyarwanda babona ibintu nta kindi kiganiro nshaka kuzakora nyuma yo gutanga ibyo bitekerezo ubundi mwumva ko abaturage babareba kandi bakomeza kunyereza ibitekerezo mbashimira abampaye ibitekerezo aba bemeye gutanga inkunga mumenye ko iyo nkunga ndayitegereje rwose ntabwo mbirukansa mukangure n'abandi gutanga iyo nkunga aho igomba kujya nzabibamenyesha kandi bizarabibagezeho nzajya ntangira ikiganiro mvuga nti wo mwebwe abatanze inkunga uyu munsi yageze aha muhamagare mubaze murakoze yari umukunzi wanyu mako tuzongera kandi ntabwo nicaye muri weekend nzareba ikindi kintu twaganiraho nyuma yo kwegeranya ibitekerezo abavandimwe banyoreje murakoze bye turi kumwe imana ibarinde ibazigame ibampera umugisha ibatere ubutwari bwo kubohora u Rwanda murakoze.